Mbahaye ikaze nanone kuri Nicole Lifestyle. Niba uri mushyashya rero kuri iyi channel, kanda subscribe ubundi uzabona andi mavideo yanjye azagenda akurikira. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku kintu cya scholarship. Ese ni scholarship ya hehe? Uyu munsi tugiye kuvuga kuri scholarship yo mu Butaliyani. Nanjye niho ndi mpamaze umwaka n'igice, nabonye full scholarship, nigira ku buntu kandi nkahabwa amafaranga antunga. Mbere na mbere rero scholarship y'Ubutaliyani niho gufasha kwiga, ikagukuraho ya mafaranga y'ishuri ukigira ubuntu, ikagufasha kubona icyo kurya, ikagufasha kubona icumbi cyangwa se ikagufasha kubona iyo nzu. Hano hari uburyo ushobora kuba muri hostel y'ikigo, ariko ku bantu b'abanyamahanga biragoye kubona iyo hostel y'ikigo, ariko iyo uyibonye hari amafaranga bagukata kuri scholarship kuko nyine igenda iyashyira muri ya hostel y'ikigo, noneho wowe ikaguha makeya azagutunga mu bijyanye no kurya, mu bijyanye n'ubuzima busanzwe, ariko ntabwo iguha iyo furu kuko ifata ya furu wari wabonye ikagerayo igena kuko iba yaguhaye inzu, andi ikayaguha mu ntoki. Noneho mu gihe ya nzu utayibonye, kuko n'ubundi amahirwe menshi 90% ntabwo hostel zinaha upfa kuzibona, baguha full scholarship yawe mu ntoki. Iyo rero bayiguhaye mu ntoki, wishakira ya nzu, noneho ukajya wishyura bitewe wenda n'inzu wabonye. Hari igihe ugira amahirwe ukabona inzu ya makeya, noneho ya scholarship ukazasaguraho menshi cyane. Hari n'igihe ubona inzu zihenze ugasanga ya scholarship bizahwaniramo, ariko n'ubundi scholarship ya hano bayigena barebeye muri sosiyete. Ese inzu bimeze bite? Ese babona inzu byibuze range y'amazu aba hano ni amafaranga angahe? Ibyo byose baba barabigendeyeho bakagena scholarship izagufasha mu gihe cy'umwaka. Ntabwo ari nka kuri iwacu usanga nk'abantu biga UR babagenera nka 40, ugasanga abaho mu nzu 50 kandi bamugenera 40. Inaha rero scholarship batanga ubona uburyo bwo kuba warya, bwo kuba wakwishyura inzu, bwo kuba wabaho mu buzima busanzwe mu gihe cy'umwaka iyo yakoresheje neza, kuko aba ari menshi. Ndumva rero icyo kintu cyumvikanye. Rero ubwoko bwa scholarship batanga mu Butaliyani, hari ubwoko bwa scholarship leta itanga cyangwa se uturere. Ikindi noneho hakaba n'ama scholarship ari private, hakaba n'ama scholarship usanga university ubwayo itanga ayo ma scholarship. Ariko twebwe ama scholarship twe tubona nk'abanyamahanga ni ayo ma scholarship y'uturere, niyo afasha abanyeshuri benshi. Nababwiye icyo scholarship ya hano izagufasha nugera hano. Niba ubonye scholarship ukabona full scholarship hano, kandi wumve ngo 100% numara kubona admission ukajya kuri process ya full scholarship, uzamenye ko 100% nukoresha scholarship ngewe mfite yitwa Erigo, akaba ariyo waprayinga bitewe na regio ugiye kwigamo, kuko Erigo ntabwo ikora mu Butaliyani hose, ifite ibigo ikorana nabyo. Rero niba ubonye Erigo akaba ariyo waprayinga, uzamenye ko full scholarship uzayibona, kuko bagendera ku rupapuro rumwe. Urwo rupapuro rumwe ni urugaragaza ko utishoboye utabona y'amafaranga y'ishuri. Urwo rupapuro ahantu rukura ni kwa gitifu w'umurenge. Ndumva byumvikanye. Rero ibyo scholarship ya hano nuhagera izagufasha, baba baragennye scholarship nabwiye ngo bari nini, igufasha kwishyura inzu, ikagufasha kuba wabona icyo kurya, ikagufasha n'ubundi rimwe na rimwe mu buzima busanzwe. Ushobora gukenera umwenda, ushobora gukenera wenda kugura akantu runaka, ibyo byose irabigufasha. Mu gihe iwacu urabizi nyine scholarship ya hano na kosori y'iwacu biragoye kuba wayikoramo buri kimwe cyose, ukishyura inzu ukagira ute, kandi ukishyura mu gihe kinini. Kandi hano ikintu nzavuga no ku bintu bijyanye n'akazi hano wakwiga ukora. Ndumva nabyo byumvikanye. Hano ku bintu bijyanye n'ururimi, hari abantu bavuga ngo Bataliyani ngo bavuga Italiyani gusa, ngo nta rundi rurimi bavuga, ibiki nyine. N'ubundi muri rusange Ubutaliyani bukunda ururimi rwabo cyane cyane, ariko ntabwo bajya kuguha scholarship ari uko bagendeye ngo ugomba kuba uzi Igitaliyani. Hano turi kuvuga ku muntu wiga masters, ugomba kuba uzi Igitaliyani.
ku muntu wiga bachelors nawe nzaza muvuge kuko ngewe niga masters. Rero hano ntago baguha scholarship bagendeye ngo uzi Igitaliyani, niyo mpamvu tugomba kuguha scholarship. Oya, hano iyo uje kwiga masters hari amasomo mu Gitaliyani, hari n'amasomo yo mu Cyongereza, ariko nkatwe abanyamahanga ko tuba twarize mu Cyongereza usanga n'ubundi amasomo yose turahitamo aba ari mu Cyongereza. Kandi rwose nanjye isomo ndi kwiga njye niga ibintu bijyanye na economy, rero mfite full scholarship kandi iyi economy niga mu Cyongereza. Iyo uri kwapurayinga ugomba mbese gukora attention kuko hari amasomo barashize mu Gitaliyani, hari n'ababa barashize mu Cyongereza, ariko ayo mu Gitaliyani n'ubundi akenshi aba yanditse mu Gitaliyani, ariko mu Cyongereza usanga hariho akadarapo ka Amerika bigaragaza ko ari ayo mu Cyongereza. Ndumva icyo kintu cyumvikanye. Noneho rero umwanya mwiza wo gusaba scholarship yisaba iyo wamaze kubona admission nayo hari amavideo nagiye nkora, nuko hari abantu bambwira ngo ese ngo uko tutabibona iki admission. Yo ikintu nakubwira gisabwa kuri admission ni ukuba mbere na mbere ugomba kuba ufite ikintu cyitwa passport, ukaba ufite diplome yawe ya bachelors ku muntu ushaka kuza kwiga masters niwe ndi kubwira, ukaba ufite transcript zose nta n'imwe ibuze, kuko iriya transcript inagufasha kuba bareba amanota wabonye, noneho ikagufasha kuba babona ko iya masomo yose wize ari mu Cyongereza. Ndumva nacyo cyumvikanye. Kandi twebwe ku banyamahanga rwose, ku banyamahanga mwumve ko nyine tuba dufite amahirwe menshi nkuko nabwiye ngo ako gapapuro ukora kwa gitifu kagaragaza ko utabona ubushobozi bwo kwishyura minerivare ya masters y'inaha, ntabwo karuhije, niko kantu bagenderaho bagwa scholarship, nta kindi. Ntazagira umuntu ukubwira ngo bagendera ngo ku rurimi, ngo bagendera kuko mwebwe iwanyu mwifite, ngo bagendera kuko iwanyu ngo ntacyo mubuze, ngo iki, nta kindi kintu bagenderaho. Ndizera ko ubyumvishe. Inama rero y'ingenzi nakubwira, tangira ushake amakuru kuri website za universite, uyashake wicare umva. Ibintu byo kuvuga ngo ubunebwe, niba uri kwapurayinga hanze nta bunebwe bugomba kuzamo, icyo nicyo ugomba kumenya. Nta bunebwe. Niba ushaka kuza kwiga hanze aho ariho hose wajya kwiga uretse no mu Butaliyani, ibintu byo kwapurayinga hanze nta bunebwe ushyiramo. Ndizera ko ibyo bintu birumvikanye kuko njye nzi neza ko hari abantu batekereza bakavuga ati se mu Butaliyani bavuga ko bagira ngo irondaruhu, bagira ibiki n'ibiki, nyine ugasanga umuntu yapfuye mu mutwe, mbese nta yandi makuru afite, kubera ko njyewe ubwanjye namubwiye ngo mu Butaliyani bameze uko, ntagire ikindi kintu atekereza, ntavuge ati se mana nikore ko yambwiye gutya, njye najya kwishakira amakuru y'Ubutaliyani. So rero reka tugaruke ku kintu kijyanye na admission kuko nakibabwiyeho nihuta. Hari ama university ngiye kukubwira hano, aya ma university niyo akorana na scholarship mfite, ariyo nababwiye yitwa Erigo. Impamvu ngomba kwibabwira akaba ariyo namwe mugerageza, nuko itagoye, ntabwo isaba ibintu byinshi, ntisaba amaliste y'amadokima. Hariho umuntu nari live kuri TikTok arambwira se ko nagerageje kwapurayinga scholarship bakaba barayinyimye kandi mfite amanota meza. Sinzi iyi scholarship yambwiye, ariko ntayo nzi kuko inaha haba ama scholarship menshi. Ushobora kugenda ukavuga ngo Ubutaliyani butanga ama scholarship byoroshye, ukagenda wajya muri website ugasanga ni liste y'amadokima usabwa. Ariko iyi ngiyi Erigo nababwiye rwose mwumve ngo niyo scholarship byibuze yoroshye kuyibona. Nababwiye ko agapapuro ko kwa gitifu kagaragaza ko utabona minerivare yo kwishyura masters, ariko ugomba kujyana kwa gitifu gusa, yamara kukagusinyiraho ukakajyana konsili Kigali bakagatransletinga, ubundi niko kaguhesha scholarship, nta kindi bagenderaho ntibakakubeshye. Noneho izi university ngiye kubwira hafi ya zose zirafunguye ubu. Wagerageza muri izi university ngiye kubwira bitewe n'icyo wize, noneho
ugakora application, noneho iyo umaze kubona admission nibwo uhita utangira ukagira ute ugakora process ya scholarship. Mbibutse ko iyi scholarship ntabwo ari partial, ni full scholarship. Aya ma university rero arafunguye amenshi, ariko akazafungwa mu kwa kane, hafi mu kwa kane. Rero iyo nka gutya application y'ikigo runaka yafunguye, biba bimeze nka green card. Green card murabizi ukuntu wasangaga application yazo zifunguye abantu bose bashaka kugira ute kwa applyinga, ugasanga nk'abantu wenda urugero nka miliyoni zingahe ku munsi za applyinze. Niba ubonye iyi video rero kano kanya, hita ujya muri website, ujye muri Google wandikemo University of izi zose ngiye kukubwira, ubundi urebe niba application ifunguye kuri icyo kigo ushaka, urebe ibyo wize, ubundi utangire ukora application. Ntutangwe, ntucikwe no kuba wabura aya mahirwe, kuko ndakubwira ngo Ubutaliyani buri mu bihugu byoroshye kubona scholarship ubu. Icya mbere rero hari University of Bologna, University of Modena, University of Parma, University of Ferrara. Muri aya ma university ndagenda nyapininge hasi ku buryo urareba n'ukuntu bayandika, ugerageze ukore ayo mahirwe, ubundi uzanshimira nyuma. Dusubire muri next video, ndababwira byinshi ku Butaliyani, ubundi mwebwe mwirinde gutaruta. Subscribe, like and share.